haciye nk'indi minota nka 30 mbona abandi babiri baraje bakinjira bahita bakingaho ngira ubwoba kuko yari umukobwa yaribanaga yari muri ghetto natekereza ko na wundi muntu abana nawe bamaje gukinga ngira ubwoba nayabanga ibyo ni ibiki muri gukora nyibivuga umwe wari urimo ufite ibiganga ansunikiye ku buriri umva ni cyari icyumba kimwe ansunikira ku buriri nangiye gusakuza bamfatiraho icyuma bamfatiraho icyuma umwe ubwanjyaho mbura ukuntu mvuga ati nuvuga ndakwica ngira ubwoba ubwo umwe avaho hajyaho undi n'undi wanyuma ajyaho gusa numvaga mfite ubwoba ku buryo no gusakuza bitari gukunda ko icyo cyuma bari bamfatiyeho none nyiri ISUGI ntaravuye cyane ndababara bamaraso menshi pe ku buryo no kuhaba byanguye nagiye nambaye imyenda y'uwo mukobwa na agaciro mbese natakaje agaciro kanumva ko nanjye nta cyizere mfite ikintu cyose nkora ntikigaragare yaba icyiza yaba ikibi mama akabifata ko nyine iyo bagufashe ku ngufu uriyanga wumva ko buri wese iyo utabigambiriye wumva ko buri wese ari bukwita indayi nyamara si kuri kandi wumva ugifite ubwoba bw'ibyakubaye wumva ko nta n'umugabo uzakwemera abo nitayeho kureba ni babiri ba mbere ibo nabonye ko bagiye bambara ubukingirizo ariko nyuma ko nataye ubwenge sinakubeshya ngo byagenze gutya gusa namaje kubiganiza ababyeyi banjyana kwa muganga basanga Take time greet every person where you stay. I think nizere ko umeze neza cyane reka ngusuzo uherereye mu duce tugiye dutandukanye uyu ni Umutako TV ndacyari MCCT nkuko bisanzwe ushobora kuba ufite inkuru ufite ubuhamya ufite icyo wifuza ko twaganiraho ushobora no kumamagara kuri nimero yanjye 0788 477 2 cyangwa se ukanyandikira kuri WhatsApp. Uyu ni Umutako TV ndacyari MCCT kuri kamera zacu muri kwabona umubyeyi niba ari umubyeyi niba ari umukobwa ndaraza kutwibwira neza niyo mpamvu rero kuri uyu munsi wa none tugiye kuganira nawe hari ubuhamya afite yifuza gusangiza abantu mwe mudukurikira mu buzima bwa buri munsi hari ubuhamya afite yifuza kuba yadusangiza niyo mpamvu rero tugiye kuganira nawe muri aka kanya watangira wibwira amazina abantu badukurikiye. nge nitwa Umukundwa Samantha ndumumama w'umwana umwe yego n'umugabo umwe muri make ibyo wari wifuje ko tuganiraho byifashe bite ubuhamya wifuzaga gusangiza abantu buteye gute? ubuhamya bwanjye ni ihohoterwa nakorewe mu Busugi nyiri mutoya. Turaganira ureba hano yego navuye mu Busugi nyiri umwana muto mfite imyaka 14 yego byambayeho mbikorewe n'abagabo batatu. Egera mikoro. Birababaza cyane kwitakariza icyizere iyo wakoreye ibintu nk'ibyo witakariza icyizere. Witakariza icyizere gute? uba wumva buri muntu wese arabimenya kandi nta rukundo ugifite ababyeyi bakakwanga inshuti ugatekereza ko no kubibwira uwundi muntu cyangwa inshuti yawe nawe arataguhindura ikindi kintu akakwita yandi mazina cyangwa se akagucira urubanza ko nawe wabishakaga. Ni ibintu biba bigoye cyane. Nuko muri iyo myaka 14 ugize ati nakoreye ihohoterwa mfatwa wafashwe ku ngufu byagenze gute? Ngewe nagiye ahantu ngiye gusura umukobwa mugenzi wanjye yego ariko mu kugerayo nyamara se we wanyakiriye hasanze umugabo umwe noneho uwo mugabo tugina tuganira
nganiza ko mushuti wanjye ngiye kureba haciye nk'indi minota nka 30 mbona abandi babiri baraje bakinjira bahita bakingaho ngira ubwoba kuko yari umukobwa yaribanaga yari muri ghetto natekereza ko na wundi muntu abana nawe nangira kugira ubwoba bakimara gufunga uwo mukobwa we yarari he nahavuye nawe mbonye ariko yarakwakiriye uza kumureba muri iyo ghetto ujya kumura muri iyo ghetto njya kumureba nasiwe wanyakiriye nakiwe n'undi mugabo noneho namubaza akambwira ngo agiye kuzana icyo kunywa ubwo narenze inyuma mava umboga namubonye byagenze gute bamaze gukinga bamaze gukinga ngira ubwoba ntayabanga ibyo ni ibiki muri gukora nyibivuga umwe wari urimo ufite ibiganga ansunikiye ku buriri umva ni cyari icyumba kimwe ansunikira ku buriri nangiye gusakuza bamfatiraho icyuma bamfatiraho icyuma umwe ubwanjyaho mbura ukuntu mvuga ati nuvuga ndakwica ngira ubwoba ubwo umwe avaho hajyaho undi n'undi wanyuma ajyaho gusa numvaga mfite ubwoba ku buryo no gusakuza bitari gukunda ko icyo cyuma bari bamfatiyeho wari ukisuye none nyiri isugi ntaravuye cyane ndababara bamaraso menshi pe ku buryo no kuhaba byanguye nagiye nambaye imyenda y'uwo mukobwa uwo mukobwa no kuvuga ngo muri iyo nzu ye hari harimo imyenda ye cyangwa se bigaragaza yuko aba muri iyo nzu ibintu bye byose byari birimo n'imyenda ye ntago natekerezaga ko yankora ibintu nk'ibyo abo bagabo ntago wari usanzwe bazi ntago nari nsanzwe mbazi kandi twatumanye igihe mvuga dukunda nawe ko bagora ntabwo nsanzwe mbazi noneho ngaho ukomeza utubwire uko byaje kugenda bamaze kugufata ku ngufu urumva ni ikibazo gikomeye gufatwa ku ngufu ni ikosa ni n'icyaha gihanirwa n'amategeko ariko noneho bikanarenga ukabikorerwa n'abantu batatu urumva rero umuntu kwambura ubusugi bwawe noneho atari n'umwe ari na batatu ni ikibazo gikomeye byaje gukomeza kugenda gute ubwo uwanyuma yarambwiye ati uzara mu kuvuza ibi bintu iki cyuma tukufatiyeho kizagukata izosi ubwo n'ubwoba bwinshi ndatitira nashidutse nta muntu ndeba nasinziye nkanguka nta muntu uri hafi aho ariko nkibuka ya magambo bambwiye ko nindamuka mvuze bazanshaka bakanyica ubwo ndakaraba nambara imyenda y'uwo mukobwa nta nubwo yanywiraga yari minini ubwo ndataha kuko mu rugo nababwiye aho ngiye ntago bambajije ibyo ari byo ubwo mba mu bwoba ibikomere nyiva meze nabi ariko nta muntu n'umwe mbibwira baya bagakeka ko ndwaye izi n'indwara cyangwa malariya ko nta muntu n'umwe nabibwiraga ikibazo cyanjye wavuye igihe kingana iki navuye nk'iminsi 4 5 gutyo ntabwo watashye se ugerageze kubiganiriza ku babyeyi bawe nubwo bari bakubwiye bati nuramuka uvuze ibi byose bibaye iki cyuma twagufatiyeho tuzashaka uburyo tugukuraho izosi ariko noneho ntabwo waba waragerageje kubibwira ababyeyi byibura n'abo bantu babe bakurikiranwa munyuze kuri uwo mukobwa we waguhamagaye ugiye kumusura nabanjije gutinya ngira ubwoba nkeka ko nindamuka mbivuze n'ubundi cya cyuma bazakincishaho izosi ariko nza kubibwira mama noneho mama nawe arandakarira ngo ubwo n'uburayi niwe wari wijyanyemo ubwo arananyirukana papa adahari ubwo nabwo aranyirukana mva mu rugo nabwo njye mfite ubwato noneho nabivuga abagabo bazanshaka banyice yanjya kwa mukuru wanjye ubwo nkomeza nihishe nawe mama wabimubwiye ashize igihe kingana iki bibaye byashize nk'amezi 2 numva narekeye no kubivuga ntacyo byaba bigitanze n'ubundi kubihisha birankomereye reka mbivuga ikiba kibi na mama byakira nabi we yumva ko ari njye wijyanye ari njyewe wagiye mu burayi aza kunyirukana nyine na papa daha yaragiye
mu kazi nagakorera hafi yo mu rugo. Amaze kukwirukana se ukajya kwa mukuru wawe, ubwo wagiye kwa mukuru wamubwira ngo iki, umubwira ko ari iki kigukuye iwanyu? Nagiye nk'ugiye kumusura, nkuko najyaga n'ubundi nkamarayo igihe, nkamufasha nkamarayo nk'icyumweru. Ubwo nanjye nibwo buryo nagiyemo, azi ko mama ariwe wanyohereje. Mbaho gutyo mubeshya, noneho aza kubona ko na gahunda yo gutaha mfite. None nza kumubwira ukuntu byagenze, nzi nk'ukuntu mama yanyirukanye, ukuntu namubwiye ibyo ari byambayeho, nawe aranererana ambwira ati nawe ubwo n'uburane niwe wagiye mubishaka wibeshya abantu ngakwaje ku ngufu, kutasakuje, kutavugije induru icyo gihe cyose ko wahoze ucecetse. Ako se wa mugani n'icyo cyuma bari bagufatiyeho ntabwo wagerageje kuba wavuza induru? None se ubwo bagufatiraho icyuma uri mu nzu wenyine, abagabo ni batatu, nubwo waba uri umusore bagufatiyeho icyuma, ni gute wasakuza? Ni gute wavuza induru kandi muri mu gipangu muri gato? Niwari kuza rero kuvuga ko ari we wijyanyemo, wari ufite gahunda. Nuko njye nuko nabifashe. Mukuru wabyakira gute umaze kumubwira ibyakubayeho? Nawe yaranyanze, ashaka kunererana, musaba imbabazi, mubwate bose bifata uko bishaka, ariko umpa imbabazi nguma ahangaha kuko nahandi ho kujya mfite, kandi ubigire ibanga, papa nazabimenye, nazabibwirwe na mama. Mbaho nyuma mama aza kumuhamagara, baravugana, bambwira ko ariho ndi, bantumizaho ndataha. Noneho mbivugana papa ahari, ariko mu by'ukuri sinabashije kumenya abo bantu. Nta n'ikintu na kimwe cyo kubikiraho nari mfite. Babura ukuntu babakurikirana, kuko n'uwo mukobwa si ari uwo muri ako gace, yari nk'umuntu waje arakodesha, ntabwo twari tuzi aho yaturuka, kandi ibyo byamaze kuba nawe yaburirwa irengero. Bose barababuze, bose barabura. Bigaragara ko uwo mukobwa yagupangiye. Niko njye nahise mbifata, kandi n'ubu niko mbifata. Kuko kugeza n'ubu sindamubona, na nimero ye nibaho, n'ubwo buryo nyine. Muri icyo gihe umaze gusubira iwanyu, uragira ati baje kuntumiza na papa hari, umaze kugerayo wagerageje kubaganiriza gute? Ese mu rugo bakuganirije gute? Papa we yabyakiriye gute kuba yarasanze umubyeyi yarakwirukanye nyuma y'ibyo byose byakubayeho? Byari byifashe bite uri kuganira n'abo babyeyi bawe? Burya abapapa se nk'abamama, iwe afite uko abyumva vuba, kandi papa yaranankundaga, kandi yarazi ko buri kintu cyose ngiye mvugisha ukuri. We yaranyumvishe kurenza umundi muntu wese wari kunyumva muri icyo gihe. Ambaza uko byagenze, mbivuga mfite ubwoba, ariko kuko yari papa nabonye nawe nta gituta nshyiraho, mbimubwira byose uko byagenze. Ariko nkumva n'ubundi nangije kwitakariza icyizere, nta bumuntu nyifite, nta rukundo. Abagabo bose ndabanga, najya mbona umusore cyangwa umugabo nkumva ko bose bameze nk'ababandi, nawe aragukorera bya bindi. Igitsina gabo nizeraga ni papa wenyine. Nabasaza banje ntago nababonagamo nk'abantu bazima. None papa amaze kubyakira, amaze kutubwira uti abapapa si kimwe n'abamama, waje gukomeza kuba hehe? Ese waje kubabarirwa, usubizwa mu muryango nk'umwana? Cyaje kugenda gute? Ndagira ngo n'abadukurikiye babashe gusobanukirwa neza Samantha nyuma yo gufatwa ku ngufu n'abagabo batatu, ubuzima bwe bwaje gukomeza kugenda gute, tuze kugera naho ubu ngubu twicaye tuvugana uko byifashe. Ubwo uko byaje kugenda, papa wumva nyine n'umuyobozi mu rugo, kandi yari yanyumvishe yagomba kunkora mu rugo uko byagenda kose. Ariko nyine nsigana ikibazo cya mama, ubwo urumva wangane ngo n'abagore babiri babana, ubwo mama ni wamushiha, akantu kose nkakora akanshyira mu maso, nta gaciro, mbese natakaje agaciro, kandi numva ko nanjye nta cyizere mfite. Ikintu cyose nkora ntikigaragare, yaba icyiza yaba ikibi, mama akabifata ko nyine, kuko namunaniye nabaye icyomanzi. Mbaho gutyo muri ubwo buzima,
buri wese mu rugo anyita indayi, nta muntu ukinyumva, mbaho nihebye, mbaho mu gahinda, ariko nza kugera igihe nanjye ndiyakira numva ko ibyo bintu ntabirenze amaso, ariko gusa byari bigoye, ariko nyine igihe cyaje kugera ngenda ngarura icyizere kuko na papa yanyitagaho, nza kugeza igihe muye n'undi biza kukungora kumwakira. nawe ari umusore? Nawe ari umusore, ariko twajya duhura ntabwo yari ameze nk'abasore nagiye mpura nabo. We yazaga tukaganira nyisanzuraho, nanjye nkajya mwisanzuraho ko mfite ubwoba, tuza kugera igihe nanjye nshiduka namukunzi mu bintu natatekerezaga. Yego. Nawe arankunda, ni nabwo twashakanye, ubwo rutoto rwose ruvaho. mumaze gushakana wari umaze kutubwira uti we nabyaje kurangira nanjye mukunze, ubu noneho byifashe bite? Samantha ni muntu ki ubu ngubu? Urugo rwe noneho byifashe bite? Cyane ko atubwira ati ndi umubyeyi w'umwana umwe. Ubu ngubu meze neza kuko no gushaka mbere nari namubwije ukuri, mubwira ibintu byose byambayeho, aranyakira, yanshatse nzi nataramwihishe. Ubwo turashakana, twabyaranye umwana umwe, mbese ndatuje, nuje ku rwego nawe utabyumva. Nezerewe kurenza uko nani mfite umunezero ndi mu rugo, kuko ubu turakundana, ndetse n'umwana iyo atinze gutamba no mfite ikibazo. None ubu mu rugo iwanyu wese mwabanye mu buryo bwemewe n'amategeko, mwarishingiye, byagenze gute mujya kubana? Ese iwanyu ubu ngubu bazi neza ko ufite umugabo? Niba mutarabanye mu buryo bwemewe n'amategeko mwabanye gute? mu rugo bari bamuzi, ariko mu by'ukuri ntago nahise mbabwira ko ngiye gushaka, kuko numvaga ko bari bumbuze, kuko nta cyizere bari bangiriye. Yego. Nibwo nabacitse, twe twabyemeranyije, ubwo ndashaka, twashatse mu buryo butemewe n'amategeko, ariko nyuma tuza kujya mu rugo, nabo baratwakira, na mama ubu dusigaye turi inshuti. Ikibazo cyanjye bisa nkaho yakibagiwe. None wenda hanze aha ngaha Sama, hari abandi bakobwa bakiri batoya, hari n'ababyeyi barimo kurera kandi abana b'abakobwa, cyane ko nahisi igeze imihindagurikire y'ibihe igenda ihinduka, abantu ugasanga turahindutse, ugasanga imyitwarire twari dufite duhinduwe n'abandi bantu, ugasanga ubuzima twabagamo burahindutse kubera bimwe na bimwe mu byo tugenda duhura nabyo cyangwa se tubona muri ubu buzima. Ariko noneho hari ababyeyi barimo kurera abana bakiri batoya, ndetse kandi hari n'abana barimo kubyiruka, kandi no mu gihugu cyacu dukeneye urubyiruko rwiza, kuko niryo terambere ry'igihugu, nizo mbaraga z'igihugu. None muri ibyo byose byakubayeho, nyuma y'uko ufashwe ku ngufu n'abagabo batatu, bikaba na ngombwa y'uko acamo iminsi, ariko noneho ukabibwira umubyeyi wawe ntabyakire, bigatuma iva iwanyu ukajya kwa mukuru wawe. Urumva wagiye uhura n'ibintu byinshi bibabaje, nanakubwira nikomeza wihangane, iyi si turimo niko imeze. Ariko noneho nk'abana bakiri hanze, bari aha ngaha hanze b'abakobwa bakiri batoya, inama wabana iyihe? Inama nabagira ya mbere ni ugutinyuka. Ni ugutinyuka bagakomera n'ibyo bintu byaba bibabayeho, bakagira umurava wo kugira aho babiganiriza vuba ako kanya. Yego. No kutagira ubwoba. Ngewe nza kuba nabivuze ako kanya, byashobokaga cyane ko bari gufatwa. Yego. Niyo nza kwigira icyizere, mwiyumvamo imbaraga, yewe nasohoka muri ngasakuriza aho ngaho, abo bantu byose bari gufatwa. Yego. Inama nabagira n'uwo bibayeho, nigirire icyizere, yihe imbaraga, yumve ko nta muntu uri bumuseke. Yego. Ahita bivuga bitarengeje umunsi umwe. Abo wamugiriye nabi ashakishwe afatwe. Yego. Yego.
kandi n'ababyeyi ndabagira inama yo kwimenyereza abana babo. Kubimenyereza gute? Kubaganiriza no kubakunda, ku buryo ikintu cyose kibabayeho bahita abana bagira umurava wo kubivuga. Bivuze ngo ababyeyi barimo kurira bagomba kwegera abana babo bakabaha igihe bakabaganiriza bakabisanzuraho cyane, ku buryo niyo umwana ahuye n'ikibazo bitamugora kuhita azanga bivuge, wakumva ko icyo ari cyo cyose cyamugeraho akibwira umubyeyi. Kandi ababyeyi bumve n'abana, nimba azamubwira ntibazamere nk'uko njye byagenze, bakurikirana abana babo cyane kandi babarememo icyizere, kumva ko bakomeye bashyigikiwe n'ababyeyi. None nko ku bakobwa bakiri amasugi rero bo bitware gute? Wari umaze kuvuga ati ababyeyi bagerageze begera abana baba inshuti zabo, kugira ngo n'ikibabaho babana batinyuke kuganiriza ababyeyi. Noneho ku bana bakiri amasugi nabo ubutumwa bagenera ni nk'ubuhe? Umukobwa uzi neza ko akiri isugi, kwifata biramworohera cyane. Iyo atabikoze kwifata biramworohera cyane. Iyo ukiri isugi uba wiyizeye, uba wumva ko buri muntu wese abona ko ukomeye. Kandi nibakomerezaho bifate, birinde agakungu, birinde no kujya ahantu batizeye neza. Mbese bumve ko ubwo ari bwo buzima. Bumve ko uko bari ari bwo buzima, nta bundi buzima burenzeho bashaka. Yego. Kumva ibira bintu iyo ubikoze uriyanga. Wiyanga ariko gute? Nge hari icyo nari nasobanukirwa. Wakomeje no kuvuga uti hari igihe umuntu atigirira icyizere, none wiyanga gute? Hari ukuntu ubikora bagufashe ku ngufu, hari n'ubikora abishatse yabihisemo. Iyo wabihisemo nyuma uza kwicuza impamvu wabikoze. Iyo utafashwe ku ngufu nabwo nyuma ibyo byose ingaruka zikuzaho, kuko hari igihe ukomerezaho ukaba indayi, ukaba iki, ubuzima bwawe ukabwangiza. Ariko iyo bagufashe ku ngufu uriyanga, wumva ko buri wese, iyo utabigambiriye wumva ko buri wese ari bukwita indayi, nyamara si kuri. Kandi wumva ugifite ubwoba bw'ibyakubaye, wumva ko nta n'umugabo uzakwemera nyuma y'ibyo wakoze. Nibyo nakubwiraga rero, iyo ubikoze uriyanga. None se muri icyo gihe, wenda tunagana ku musozo w'ikiganiro, muri icyo gihe ufatwa ku ngufu n'abo bagabo batatu, baba barakoresheje agakingirizo ntako nanjye sinzi, ariko twibwirira ubwo nayo ngiye kugira icyo mbivugaho. Ariko noneho we tubwire, baba barakoresheje agakingirizo cyangwa babyita ngo kumanuka Kizimbabwe bakoreye aho? abo nitayeho kureba ni babiri ba mbere, ibo nabonye ko bagiye bambara ubukingirizo. Ariko nyuma ko nataye ubwenge sinakubeshya ngo byagenze gutya. Gusa namaje kubiganiza ababyeyi banjyana kwa muganga, basanga ndi muzima, nta sida, nta n'inda, mbese ingaruka zose zikorerwa mu mibonano mpuzabitsina nazo nagize. Yumva ko we wagerageje, Imana yaragufashije kuba hafi. Nacyo nshimira Imana. Urakoze cyane. Ngira ngo rero murimo kubyumva, nk'uko twe turimo tuganira na Samantha, ndetse kandi yarifuje kugira ubuhamya atambutsa kugira ngo abugenere bamwe mu bantu badukurikira, ndetse kandi nanone ahanini ku rubyiruko, abakobwa barimo kubyiruka kuri iki gihe. Ngira ngo mwari mumaze kumva ibyo atubwiye, uko byamugendekeye, byamubayeho, uburyo yafashwe, ndetse kandi n'abagabo batatu agahohoterwa. Na nyuma yo kubiganiriza ababyeyi niba habashe kubyumva, mama we bikaba ngombwa yuko amwirukana mu rugo. Urumva yuko rero ari urugendo ruba rutoroshye. Nongera kwibutsa cyane cyane ku bakobwa barimo kubyiruka, abakobwa bakiri bato, nyamuneka
nimwirinde kuko hanze aha ngaha ibintu ntabwo biba byoroshye, hari indwara nyinshi zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ngira ngo urumva yuko nyuma baje kugerageza kuba bamupimisha bamujyana kwa muganga, ndetse kandi basanga nta bundi burwayi yaba yaragiriye muri ibyo byose, nta n'inda nta na kimwe. Ariko noneho aka kanya ushobora kuba wahura n'icyo kibazo ugasanga hari ibindi uhuriyemo nabyo muri ubwo busambanyi, muri izo nzira z'ibibi, ibigare bibi, inshuti zitari nziza. Ndacyari MC Seti, turi kugana ku musozo w'ikiganiro twagiranye na Samantha. None ubu ngubu rero ni iki noneho kindi twavuga duti, urumva ko wowe Imana yagerageje kukurindira muri ibyo byose, ariko noneho wari umaze kutubwira ati ababyeyi begera abana babo, abakobwa namwe bigomba kugenda gutya na gutya. Ariko noneho ubu mu rugo iyo hari ukuntu abakobwa hari ubuzima bajya banyuramo, ariko noneho yageze igihe cyo gushaka bitewe n'ibyo yaganirije umugabo we, ugasanga rimwe na rimwe wenda cyane ko bavuga ngo nazibana zidakumanya amahembe, ugasanga noneho hagucyuriye bimwe muri bya bindi bamuganirije bwa buzima wigeze kunyuramo kera. Nta na kimwe kijya kikuba wenda umutware wawe nangwa se umugabo wawe abe noneho yagucyurira muri bya bindi waba waranyuzemo cyangwa se bimwe wamuganirije? Oya, aritwararika cyane kuko nanjye ngerageza kumubera umugore mwiza, ahubwo wenda ibyo ngibyo byaza kuri bakuru banjye, nk'iyo wenda hari ukuntu musurana agashituka iki kiganiro aricyo mwagezeho, urumva bagusubiza inyuma cyane. Ariko nyine kuko wabyakiriye ugira n'umugabo ugukunda, burya ntako bisa, ntago mbyitaho cyane kuko mfite uwamojeje ayo marira yose. None nko ku badamu cyangwa se abubatsi ngo muri iyo mibanire yabo n'abagabo babo ugasanga harimo amakimbirane, urugo rurasenyutse cyane, yuko ngira ngo nawe urabizi ni naho hava ingaruka zo gusenya, ugasanga n'abana mwabyaranye barandagaye, babigiriyemo ubuzima bubi, babyirutse uko bitagakwiye kuba bari kumwe n'ababyeyi babo bombi. Noneho ni ikintu we butumwa noneho wagenera no ku badamu bubatse, cyane ko nawe ubu tuvuga n'uri umubyeyi w'umwana umwe, noneho tugana no ku musozo w'ikiganiro, ubutumwa wagenera abandi badamu bubatse? Ubutumwa nabagenera ni ukukunda abagabo babo, no kwita ku rugo, bagakora inshingano z'urugo neza, bakarira, nimba unabyaye ukarira umwana wawe neza. Ikindi ukirinda ikigare cy'abagore kugira ngo ntongera gukosa, none ukosheje ufite umugabo byaba ari ibindi bindi. Ego kwitwararika no gukunda umuryango wawe ukawukorera. Noneho reka tukureke tunagushimire kuba waragize umutima wo kugira ubutumwa cyangwa se ubuhamya ugenera Abanyarwanda, cyane cyane urubyiruko muri rusange, ku bakobwa cyane ko ibyo bibazo ari nawe byabayeho. Reka tugushimire, kandi Imana irahari, senga cyane, niyo yakurindiye muri ibyo byose, niyo mpamvu kandi tuba tugiye ku mwuka wazima bitubera aho tutari. Iyo ni Umutako TV, ngira ngo mumaze kumva ubuhamya bwa Samantha. Ni MC Seti nk'uko bisanzwe, nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira.